Nitwa Nyirankusi Saverina, nkaba nturiye parike y'ibirunga, nkaba ndi muri koperative abakunda umurimo turwanya imirire mibi y'imboga, na koperative Intagamburuzwa ihinga ibihumyo. Uwo mushinga twatewe inkunga na Diane Fosse. Kubera ko mu mboga ngurisha imboga, nkabona amafaranga ngatangira umwana ku ishuri. N'ibihumyo ubu ngubu twarakoze, ubu buri munyamuryango yahawe intama. Ubwo ibyo nabikuye kuyu mushinga turimo kuyi koperative turuka kwa Diane Fosse waduteye inkunga. Ubu mu minsi mike tuzagura n'inka.